Turabakire kuri uyu munsi. Aha turi ni South Bend kuri hotel yitwa Baymont. Twaje muri book signing ya Gilbert Munyamahoro aho twaje kumuganiriza kugira ngo atubwire vision y'igitabo ciwe ndetse n'ibyo yavuzemo. Mudukurikirane kuri uyu munsi kugira ngo nimuze gutangwa n'ibyo yavuze ahangaha. Bakunzi ba televiziyo Umurage turabakiriye nanone. Turabibutsa ko turi South Bend aho twaje muri book signing y'igitabo cya Gilbert Munyamahoro. Titre yayo ni umusore w'intangarugero. Ndi kumwe n'umutumirwa wa mbere ngiye kumusaba ngo abanza twibwire adusobanurire na hano turi ni hehe. Murakoze. Murakoze, nitwa Pastor Assumpta Kantengo Bayingana. Nkaba mfatanya n'umutware wanjye Pastor François Bayingana kuyobora itorero rya Zion Temple Michiana. Rikaba ryitwa Michiana kubera ko riri ku nkombe za Michigan, nubwo riri muri Indiana, niyo mpamvu tubita Michigan Indiana. Ahangaha twahuriye ni muri Mishawaka, ariko ubundi aho duhurira mu itorero riri muri South Bend, ni imijyi yegeranye. Tukaba tugiramo n'abakristo baturuka muri Michigan, Niles, akaba ariyo mpamvu cyitwa Zion Temple Michiana. Tukaba tumaze imyaka 3 tuyobora iryo torero, ari naho umukozi w'Imana Gilbert Munyamahoro asengera. Murakoze cyane. Ndabizi yuko nk'umubyeyi uyobora umwana ni fieri nyinshi cyane, bibatera fierté kumva yuko umwana wanyu ari intambwe yateye. Ese mumenya yuko Gilbert yanditse igitabo, mwabifashe gute? Mwumvishe ibyishimo bingana gute? Twarishimye cyane. Ari mu gihe cyo kucyandika yakomezaga kutubwira ngo tumusengere, hari umutwaro afite, ariko agasa naho atawuvuga cyane, ariko twaba tuzi ko Imana iri imwagurira yerekwa cyane ko ni umukozi w'Imana ugira ishyaka ry'umurimo w'Imana no kwagura ubwami bw'ijuru. Tuzi ko afite byinshi, imishinga myinshi yo kwagura ubwami bw'ijuru. Noneho aza kuza kutubwira rero nyuma ko ari ukwandika igitabo. Twumva turanezerewe cyane kuko tubona Imana imufitiye ibintu byinshi mukoresha. Afite impano, niwe twigishiriza Bible study, turahura buri wa gatatu saa 5 kugera saa 7:30. Ni umwe mu banyeshuri be bamazemo imyaka 2 tuhigira ijambo ry'Imana rikomeye cyane. No ku cyumweru aratwigisha kandi agira n'uruhare cyane mu basore, ari naho habaye imbuto y'iki gitabo. Byaratunejeje rero ko inyigisho nziza yagiye afasha mu basore, ashoboye no kuzandika kugira ngo n'abatari mu itorero ryacu bo hanze nabo bazashobore kuzikurikira. Murakoze cyane. Dufite abasore benshi ndetse n'abantu bameze nka Gilbert bubatse bashaka gutanga ubutumwa hanze ahangaha. Ariko nanone aho duturuka muri Afrika abantu ntago bapfa kumva yuko bashoboye kugira ngo bakore ikintu nk'iki ngiki. Iki ni gikorwa, ni projet nini. Mwababwira iki kugira ngo mubashishikarize nabo gutinyuka bakagira ikintu, bakagira message batanga hanze kugira ngo igere ku bantu? Icyo ngira ngo nankurajeho abantu nuko uyu ni umurimo w'Imana, ntabwo ari umwana w'umuntu. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Imana iyo iguhaye vision itanga na provision. Ntabwo ari uko umukozi w'Imana Gilbert afite ubutunzi cyane, ariko kubera ko yateye intambwe, Imana yaramusanze ihagurutsa abantu bawushyigikira uyu murimo. Nagira ngo rero nankuraje abandi bose bifuza kwandika ko ntago bisaba ubutunzi bukomeye. Bisaba yuko igihe wumvise ufite iyo message ushaka guha abandi, Imana nayo izaguhagurukiriza abantu mufatanya kugira ngo ushobore gusakaza ubwo butumwa, kuko ubu ni ubutumwa buzakwira ahantu henshi cyane, butagumye muri church imwe gusa, butagumye mu karere atuyemo gusa. Turagira ngo tubashishikarize rero ngo nimuhumure, mwebwe nimutangire gusa izo mpano zanyu muzisakaze. Murakoze cyane Madame Pastor. Akabazo wenda kamatsiko turangiza, ese usibye ubufasha mwamuhaye mu masengesho, niki kintu uzamufasha? Uzacuruza utudutabo uzamufasha? Niki uzakora kindi kugira ngo ubutumwa bwe bugere ku bantu? Cyane twarabitangiye tubwira abantu benshi cyane ko ni shema cyane kuri twebwe kubona umwe mu bakozi b'Imana ari no muri leadership yacu, umwe mu bayobozi bo mu itorero ryacu yandika igitabo. Rero tubwira amachurch menshi ya Zion Temple ku isi yose
kugira ngo bazashobore kukigeza ku bandi. I Kigali twumvise yuko cyamaze gusohoka muri Zion Temple i Kigali, barimo mu Gatenga, kandi hajyayo abakristo benshi, no mu maparuwase hirya hino tuzi ko bazagenda bakigurisha. No mu nshuti zanjye namaze kubabwira yuko nababoneye igitabo, batuye hano tutanasengana, ni dufite ishema cyane, turanezerewe kandi tuzi ko harimo ubutumwa bwafasha abantu, nubwo cyitwa ngo ni cy'umusore w'intangarugero, ariko n'abakuru cyabafasha kugira ngo bashobore kubaho bari intangarugero nk'abakristo muri iki gihugu gifite imico itandukanye kandi isa naho itwikira cyangwa itsindagiza hasi umuco w'Imana. Pastor François Bayingana nk'abanyoboye itorero hano rya Zion Temple Mishiyano, tukaba fatanyije n'umufasha wanjye Assumpta Bayingana, Pastor Assumpta Bayingana. Tukaba dufite abana 4, tukaba tumaze imyaka 3 tuyobora itorero Zion Temple Mishiyano. Murakoze cyane Pastor Bayingana. Hanyuma twabonye hano mu gikorwa twajemo cya book signing, hararimo urubyiruko rwinshi cyane kurenza abantu bakuru. Turumva dushaka kumenya, nyuma Gilbert yanditse iki gitabo hasabwe imbaraga kugira ngo urubyiruko rwumve yuko rugomba gusoma, nk'uko hano birimo bafite imbaraga. Niki mwakoresheje kugira ngo mubashishikarize gusoma iki gitabo? Murakoze cyane. Icyambere ndagira ngo mbashimire ko mwafashe igihe mukagenda amasaha yose muvuye Indianapolis kugira ngo muze aha ngaha tuganire. Imana ibahe umugisha cyane. Twarishimiye cyane ko Gilbert yanditse iki gitabo, umukozi w'Imana Gilbert yanditse iki gitabo, cyane cyane kirimo ibintu byo gukangurira urubyiruko kugira ngo bagire impano zarwo, berekane impano zarwo, kandi babanze gutsinda ibigeragezo, hanyuma bajye mu iyerekwa ryabo kandi bakore koko icyo Imana ibashakaho. Tumaze kumenya ko bibaye mu gihe gito cyane iki gitabo gisohotse, ku buryo twabwiye abasore tuti iki gitabo ni icyanyu. Muri mu bantu batumye igitabo Gilbert abasha kucyandika, muri mu bantu bamuhaye inspiration yo kugira ngo acyandike. Therefore niba yanditse igitabo mugomba kugisoma. Hari umuntu wavuze ngo niba ushaka guhisha ubutunzi umunyafurika bushyire mu gitabo. Kubera iki? Kubera ko ntabwo dufite impano zo gusoma, tuzi kuvuga cyane, dufite turavuga, turaganira, tugira za speeches, ariko iyo habayeho kugira ngo usome ntabwo twabitojwe kuva turi abana. Ntabwo ari culture dufite nk'uko abanyamerika, abazungu, westerners barufite. So narababwiye rero iki gitabo nubwo kiri mu Kinyarwanda, nabizi ko abenshi ariyo bakiva muri Afrika, abo dusengana abenshi aha ngaha bashobora gusoma Ikinyarwanda. Niyo mpamvu twabwiye na Gilbert ko mu minsi itaha Imana nimushoboza nabwo tuzamushyigikira kugira ngo gishyire mu Cyongereza, kugira ngo iki gitabo kizagere mu Cyongereza kugira ngo n'abandi bana bose bagenda bakura bazagisome. Ariko twarabashishikaje nibagisome, ntibashobora kuvuga iby'iki gitabo bataragisome. Ntibashobora no kubwira undi muntu iby'iki gitabo Gilbert yanditse, niba bamubaza bakamaza bati se harimo iki, ni ibihe cyagufashije, ngo kiraryoshye ariko simbizi, sinzi ikintu kirimo, kiraryoshye ariko sinzi ibintu birimo, sinari nagisoma. Ntabwo byaba ari byo rero. Murakoze cyane. Pastor Bayingana, ndakeka yuko iki gitabo mwamaze kugisoma, kandi namwe nubwo mutari urubyiruko kirabafasha kuko mufite abana cyangwa se mufite n'abandi bafite abana mugomba gufasha kurera. Mugisoma harimo amashapitre menshi meza cyane afite ubutumwa budasanzwe, ariko buri wese yari gusoma hari chapitre imukoraho kumva iyo chapitre nyine niyo ifite ubutumwa bugukozeho personally. Nihe mwatubwira mwebwe yabakozeho mukumva irimo ubutumwa mukaba mwashishikariza urubyiruko kubyitaho cyane? Igitabo nk'iki ngiki akenshi niyo nagisomye kubera ko ari gishya, you glance through it ukakirebamo wihuta ukongera ugasubiramo noneho ukagenda ureba amashapitre wenda nkunda gusoma ngiye ngenda highlightinga. Ariko ikintu hari chapitre irimo yuko umusore ari umuyobozi. Donc kumaze kugira iyerekwa ryawe ukaba hari za steps nyinshi, ariko aho wenda navuga cyane nuko umusore yamaze kugira iyerekwa rye, amaze koko kumenya ikimana yamumagara hano ku isi, ko afata position ya leadership ari mu buzima bwe, ari mu rugo,
ari ubuzima bw'abaho ku kazi, ari ubuzima bw'abaho mu itorero, ku ishuri, ibintu byose akora akagomba kumva ko koko Imana yamwohereje ahangaha kugira ngo agire ikintu akora. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo we are the ambassadors of Christ, ngo turi intumwa za Kristo hano ku isi. Ni ukuvuga ko turi abayobozi, uko byagenda kose si ngombwa kuba ufite abantu 100, 200 ugomba kuyobora. Uri umuyobozi w'ubuzima bwawe, uri umuyobozi w'ahantu uba uri umuyobozi, abantu bakurebaho nk'itara, cyane cyane muri iki gihe isi igenda iba umwijima. So ndakeka ko iriya chapitre y'uko abasore ari abayobozi ni ikintu cyafashije cyane, nkomeza ku explore kandi nkomeza kugitekerezaho, nzabwira n'abana banjye. Murakoze cyane. Icyo navuga ni uko Gilbert afite chance nyinshi kuba afite abayobozi nk'amwe, kuko ntabwo iyi projet ari kuzayishobora adafite abayobozi bamushyigikira. Turangiza wenda ndashaka kubabaza, ese mu basore mufite mu rusengero harimo abaririmba, harimo n'abashobora kuzandika igitabo, kandi koko biragaragara ko mubashyigikiye. Ese hari uwo mufite uri kuza ubu ngubu mubona ko nawe afite talent ashaka gushyira hanze kugira ngo muzamushyigikire? Mwamutubwira, cyangwa se izindi gahunda mufite zo gufasha abasore mukurikije ibyo mubona bashoboye mu rusengero, kugira ngo nabo bazashire talent zabo hano hanze. Icyo ni ikibazo cyiza, urakoze. Ikintu nabonye ni uko abasore ba hano muri Michiana, muri church yacu ya Zion Temple, barahagurutse cyane muri iki gihe kuva umwaka ushize, kandi bagenda bazana n'abandi basore benshi babaga bari mu bintu bitandukanye, bitari ibintu byiza, bari hanze, bari mu isi, bagenda baza barakizwa. Turabafite rero benshi, ntabwo n'umwe cyangwa babiri mbona bafite tara, ari mu kuririmba, ari no kuba bakwandika n'ibitabo. Iyo twakoze amanama nkunda kubona izo za talent. Ikintu dukora ni ukugira ngo tubashyire imbere, tubapushinge, tubasupporting, babone ko kuko hari ubwo twebwe abayobozi iteka ugira ubwoba. Gilbert yaba yanditse igitabo birarangiye, uyu muntu agiye kuba popular kundusha. No, kuko Gilbert if he is successful, ibyo yanditse ngaha bigakurikizwa ku isi yose, abantu bagakizwa. I will get credit kubera ko namushyigikiye, namugiye inyuma nkamushyigikira. Mu ijoro twese tuzagira credit. Irifura gushyigikira abantu, abasore bose ndababwira, mwebwe ikintu cyose ufite, tara ufite, kugira ngo ushyire hariya, hanyuma tuze tugushyigikire. So turabafite, wenda si nk'uko navuga amazina, ariko ndabizi ko afite tara zo kuririmba, abanditsi bose, kandi iki gitabo kirababera urugero, babone ko hari ibintu bishoboka. Ushobora kwandika mu rurimi urwo ari rwo rwose, hanyuma noneho bakazagitranslatinga no mu zindi ndimi, ariko turabafite benshi kandi turimo turabankurajeho kugira ngo bakire icyo Imana yabashyizemo kize hanze kigaragare. Murakoze cyane. Basore rero ba Zion Temple Michiana, mugende mwitinyuke, mufite abayobozi banyu babashyigikiye kandi baba bari inyuma. Murakoze. Murakoze. Nitwa Rugazura Patrick, ntuye hano South Bend, dusengera muri Zion Temple Michiana. Umurimo nshinzwe basically ndi umuyobozi w'abajene, w'abasore, niwo murimo dukora. Murakoze. Murakoze cyane, mufite umurimo utoroshye ariko nanone mwiza. Inspiration ya Gilbert yose yaturutse ku basore, inspiration yaturutse ku bantu uyobora. Ni iki mwakoze kugira ngo yumva ashaka kwandika igitabo ku basore? Yagombaga kuba yaratangiye na titre yindi, wenda yagombaga kwandika ku rusengero bisanzwe cyangwa se ku bayobozi, ariko yibanze ku basore. Ni ukuvuga ngo hari ikintu mwamwinspirinze kugira ngo yumve ko agomba gutangirana namwe. Ese abasore ni iki mwakoze kugira ngo Gilbert yumve ko agomba gutangira kuri mwebwe? Murakoze, ariko icyo kibazo kirasa n'ikigoye kubera ko inspiration y'umuntu niwe wenyine wakagombye kuyivuga, ariko twebwe twakoze ibyo twakagombye gukora. Ngenda tekereza ko amfite dutangira groupe yacu y'abajene, ukuntu byatangiye nuko twari dufite abajene bose batandukanye, ariko tugahurira hamwe tugasengera hamwe. Noneho mu kubera ukuntu twari dutandukanye, tuvuye muri background zitandukanye, hari baba bavukiye hano ariko dusengera hamwe, hakaba abandi bavukiye muri Afurika baje ari bakuru, dusengera hamwe, hari abaje bakijijwe, hari n'abandi baje badakijijwe. Rero ariko twese twari dutandukanye mu myumvire, mu byo twizera,
byose bitandukanye noneho dushaka common ground aho duhurira twese niyo mpamvu twakoze groupe y'abajene noneho tuyikoze twirengagiza ibyo byose imico n'ibiki dushaka aho duhurira hamwe tumaze kuhahurira twahuriye mu gusenga kuko twese twari twahuriye muri church noneho dushaka kugrowinga tuva muri church inspiration rero yo kucyandika iki gitabo ibyo twamubwiye twashatse ukuntu duhura rero umuntu yagiye azana ibyiwe undi byiwe rero tuzana amatopics naho turavuga ati ibi nibyo bitugoye reka rero dushake ababidufashamo icyo gihe nibyo gihe Gilbert yigishaga Bible kubera twashakaga gukura mu ijambo cyane gukura from here kureba no gufasha abandi yenda kubera ko twebwe twari twamenye ibyiza byo mu rusengero dushaka no kuzana inshuti zacu hanze naho turavuga ati reka tubanze twebwe twige ijambo turimenye hanyuma tuzabone kubwira abandi icyo gihe rero tumuzanye yumva ubanza ariho yakuye byahise y'iki gitabo cyose mbese ugisomye ni weaknesses twazanye noneho nawe azikuramo ijambo n'inyigisho zo kutwigisha murakoze cyane turabashimira cyane kuba mwaramufashije urumva yuko mwazanye buri wese yazanye igitekerezo cye kibazo kiwe bikora kino gitabo murakoze wenda mwashishikariza n'abandi ba president baba youth abo bari hose kugira ngo ukuntu ku inspiring nabo nuko you are mentoring them cyangwa se uri kubahereza urugero rw'ukuntu bizajya bigenda mu churches kugira ngo abantu baturimo bafite talents nka Gilbert nabo bumve yuko bagomba gufasha urubyiruko kubera yuko dukeneye ubufasha wenda turangiza ndifuza kubabaza ese muzagisoma mwarakirangije cyangwa muzagenda mugishira hasi no amfite kugisoma birakwiriye njye naragisomye personally ni cyiza cyane kikwereka ibintu byinshi birimo aho ibibazo duhura nabyo mu buzima nk'abajene ntago biri hano honyine n'ahandi hose birahari ahantu hari umusore wose waba ari gukiza uvuye muri Afurika hariho iby'indimi ibiki amashuri kwiinstara n'ibiki byose waba usanzwe n'ahangaha hari ukwiadjusting hariho ibibi bya hano ushaka kureka hariho noneho cyane noneho no kuba umujene ukaba umusore w'intangarugero muri iki gihugu ukaba n'umukristo hariho imico myinshi muri Afurika hano bemera ariko twe tutemera n'ijambo ry'Imana ritemera abakristo ariko ba hano bakayikora so twebwe twashakaga kuba clear ese abajene bashobora kubana batarashakanye girlfriend boyfriends hano abakristo barabyemera nta kibazo kirimo ariko twebwe na Bibiliya twashatse kumenya icyo Bibiliya bivugaho dukore ibiri clear rero uwasomye iki gitabo wese cyangwa se wagisoma yamenye icyo abwira urubyiruko rwose ruri afite muri Amerika n'ahandi hose kandi ukamenya n'ukuri kw'ijambo ry'Imana icyo rivugaho ushobora kirimo ibintu byinshi n'ubutunzi bwinshi kugisoma kubera ko ibibazo byose twarabifashe tubishiramo hano n'umwanditsi arabyandika kandi ntago ari ibibazo birimo gusa harimo n'ibisubizo so uwabisoma rwose byamugirira akamaro so rwose abajene uwo ari we wese wakibona please read it kizagufasha rwose yes turabisa ko tukiri South Bend aho twaje muri book signing y'igitabo titre yayo ni umusore w'intangarugero cyanditswe na Gilbert Munyamahoro dufite umutumirwa wacu ukurikiraho mu ba youth yatwibwira amazina yiwe hanyuma tukamubaza ikibazo cye banyita Shumbusho Jean Paul nkaba ndi umuyobozi w'abaririmbyi hano muri South Bend ndi umwe mu rubyiruko rwa hano murakoze cyane ikintu wenda nabaza nuko mu busore bwacu cyangwa se even mu buzima bwa gikristo n'ubuzima bugoye n'urugendo nk'uko Gilbert yabyanditse kandi hari ibintu byinshi umuntu ahora nabyo intambara nyinshi arwana nazo kugira ngo akomeremo surtout mu basore wowe dukurikije amatopiki arimo ahangaha nihe wabonaga ugiramo intambara nyinshi cyane ariko hakaba harimo topic yabivuzeho ukumva ko izagufasha nkanjye nk'umusore byarangoraga kugira ngo menye umuhamagaro wanjye menye my calling se nahamagariwe iki nkuko yatangiye bivuga kare yavuze ngo Imana iri mu muntu ikamushyiraho purpose ariko ugakura
bisaba ko ugomba kumenya iyo ariyo sibyo so nkanjye nk'umusore byarangoraga kugira ngo menye iyo ariyo so muri iki gitabo kirabisobanura neza kivuga uburyo ugomba kumenya calling umuhamagaro wawe muri ubuzima bwa buri munsi so avuga ko mu kugira ngo ubimenye no gusoma ijambo ry'Imana gusoma ijambo ry'Imana ugasoma Bibiliya kugira ngo ubashe kumenya ese cyo uhamagariwe iki umuhamagaro wa nuhe ndetse no kwegera abantu ukabaganiriza ukamenya responsibility zawe ugomba gukora nk'umusore. Murakoze. Hanyuma akamesaje gato mufitiye abasore bari ahantu henshi hatandukanye kuri iki gitabo n'icyo bashishikariza kugira ngo bagisome? Iki gitabo kirimo ubutunzi, kirimo amagambo meza cyane, kirimo amagambo cyane areba ku basore urubyiruko kuko murabizi turi mu gihugu cyo mu mahanga kandi yavuze uburyo itandukaniro ry'abasore bahangaha muri Amerika mu bihugu biteye imbere no mu bihugu bidateye imbere. Avuga ko cyane abasore bari mu bihugu biteye imbere umwana atangira gukora amafaranga ari 16 years old. No kuvuga ngo ayo mafaranga iyo yagiye muri umwana muto harijya akaguhindura ibitekerezo akakujyana mu bidakwiriye gukorwa. So rero gusoma kino gitabo biragufasha gukomeza umuco wawe nkuko yatangiye yavuze ngo ufashe umuco wawe usanganwe ukavanga n'umuco waho usanze biribera kugira ngo ureke umwe ufate uwundi. So rero muri iki gitabo kirabisobanura rero dutoshishikariza abasore bose aho bari bakajya muri Amerika no muri Afrika bitabira gusoma kino gitabo kirimo ubutunzi buzabafasha kumenya urugendo barimo mu busore bwabo. Nitwa Rachel Uwase, wanje ni Mama Hope Ashimwe, Pastor Hope Ashimwe. So nanje ndi youth of Zion Temple here in Indiana. And ndishimye kuba ndi hano. Oh, thank you very much, Rachel. Okay, so muri iyi minsi iki gitabo cyandikiwe abasore urubyiruko and tuzi ko abasore muri iyi minsi they have a lot of addictions. A lot, just to name a few, harimo za sexual addictions, harimo za video games, social media and all that. Ni gute ubona ko iki gitabo gishobora kubafasha ku overcoming all that? Yeah, I think from my experience, addiction is really big in our generation in this day, but we don't want to admit or call it addiction, maybe. So the first step sometimes is just understanding with the patterns that kind of show could be addicted to this sort of thing. From what I've seen, addiction puts you in darkness very quickly. And we know that, when you form a relationship with Jesus and you accept him into your heart, he will bring you to light and he will expose everything of you, right? And so a lot of the time we're afraid of that, of being exposed in front of our fellow brothers and sisters, in front of our parents, and most importantly in front of God. Yeah. So I think that keeps us in such shame and darkness, and we think, they're going to start pointing fingers instead of wanting to love on you. And I think this book definitely, it'll give you those points and say, you can't escape the truth, which is that you have lived in darkness, and you will continue to go in a circle. But Jesus, his grace covers all of that, right? Amen. His grace covers all of that, and the church is where you will find people who will correct you, but in a loving way, right? Yes, right. And they will grow you in the faith and will teach you scripture. There's in the Bible, if you learn about Joseph, he was being tempted, right, by his master's wife. Yes. And the Lord was kind of saying, he was being tested, so he had to say, what do I do? And the Lord is very, very clear in the Bible that with temptation, you have to flee. So in your mind, you have to already tell yourself, I will not sin. So when temptation comes, you're ready to flee. You don't play with it, right? You don't say, what can I get away with? So he fled. He fled from the wife, and that's something that we're not really taught. We're kind of to find somewhere how we can dodge, what's our limit? How far can I go? But the Lord is saying, flee. Yeah. Flee, because he knows that
we will fall into darkness and the enemy will pull you back always. So I think he will give really great points in this book to just show you how to know the word. You have to first know the word before you move. Scripture is important. So it's really great that this book is like very concise and small, so you can read it and you have like step by step points just to help you through the process. So it's a blessing ko tuyifite mu Kinyarwanda. I know. Bizaba really translated for abantu nkanje bavuga Icyongereza mostly. So nibyo byiza. So I'm really appreciative of a book like this. Thank you so much, Rachel. It was actually a very good point. We must flee away, and I think the whole point of that is just because our nature, you know, that we are sinners, right? So even if you wanted to with your strength, you couldn't run away. You can't. But you can run away. That's the only thing. You have to flee. But if you want to fight the sin and just you will end up sinning. We are weak. We are weak by nature. Yes. So just a quick question to Rangiza. Anything specific about a woman? Do you think you can be a leader? Harimo something about becoming leaders, right? Right. And turabizi ko abakobwa kenshi turitinya, we just think it's for men. Tuzi ko abakobwa bari bagomba kwandika igitabo, but turashoboye natwe. So anything you want to tell a female audience about how bagomba kwitinyuka nabo and then become leaders, because I see you are so confident and beautiful, by the way. Oh, thank you. And your English is so Lord. good. So, batinyure, tell them, give them, you know, a little bit of that confidence that you got, and you know, like now again, and do some stuff, you know, like just a quick message. Yeah, I think I too grew up thinking like the Word of God is best taught by a man, or that even doctrine, learning theology, it's very a man's game in a sense. But when you grow in the faith and you grow in the church, and you have leaders that are excited to take care of you, to disciple you, and you learn the Word, you grow in confidence naturally. It's a slow process, but you grow naturally. That's like for anyone, male or female. But as a woman, I think it's good to. I think God was very loving in the gifts that He gave a man and a woman, and embracing those gifts as the helper, embracing those gifts as a person who can lead, but with a gentleness and kindness. That's something we have as a strength. Yes. And so I've learned to try and embrace that, and to watch, you know, our pastor's wife and the elder women in our church, and just see how they do it with such grace, and look at that not as a weakness, but really as a strength. True. And then you have to be excited to learn about the Word. You have to always put God's Word first. Put in some work. You have to put in the work. You have to show up and ask the right questions. That will give you the confidence to want to lead, to want to step into your gifts, right? Yes. And to know how you can use them really to help those next to you. It doesn't have to be ngugomba kuba umuntu or preaching to the world. I say you do it to the youth that are right next to you. You pick them up, you take them for coffee, for a drink, whatever, and you share what God's doing in your heart. Deliver the message. Deliver the message, share the gospel. That's all. You can do that very easily with anyone. So, okay. Thank you so much, Rachel. Utwibutse ko tugomba kuba Baruth, Esther. Yes. So, ladies, let's go. Thank you so much. Muri kumwe na Murage TV. Murakoze.